ko turababona hano kuri komine tituzi ibyo mwaje gukora muri abagore benshi ushobora kutubwira ibyabazanye hano Byatuzanye hano twaje mu myigaragambyo ariko imyigaragambyo y'amahoro twaje kwerekana umubabaro wacu nk'abagore batuye muri ubu plateau ya Minembwe kwerekana ingorane abagore dufite mu karere zo gufatwa ku ngufu ihohoterwa gukubitwa kunyagwa kwiba ibintu ni muri urwo rwego twaje hano kugira ngo tugaragarize komine ya Minembwe ikibazo dufite abagore Iyo nyigaragambyo mwayikoreye hehe ku bihe biro cyane cyane twageze ku buyobozi bwa polisi tugera ku biro bya bikuru bya gisirikare bikorera mu Minembwe tugera muri Nations Unies ariho muri MONUSCO tugerageza kubereka zimwe mu ngorane zibangamiye abagore tuvuga usi uburyo abasirikare bifatanya n'abamayimayi kugira ngo bakorere ikibi abanyamurenge muri rusange tubereka ko ndetse hateguye jenoside twamagana n'amadiskuru ya wa mudepite Omar umwe wavuze Baraka ko abanyamurenge bagomba kwicwa ni muri urwo rwego twagiye twerekana n'uyu abasirikare badukorera tuvuga n'umusirikare Colonel Tenge amaze ari mu gukora buzana ba Mayimayi akabinjiza muri santere abambitse amateni abita ko ari abasirikare kandi ari ba Mayimayi ku buryo baje bagashikana muri santere rwose twageretse MONUSCO tubyerekana FARDC ntibatugaragarije ukuri ko bahari ariko wabonaga nyine bumva nk'aho amakuru yamenyekanye ko bari kwinjiza ba Mayimayi muri santere ya Minembwe tuvuga n'umusirikare witwa Kitenge ko agomba kuva muri Minembwe tutamushaka twebwe nk'abagore Hanyuma iyo nyigaragambyo izo nzego zishinzwe umutekano niki zabizeshe MONUSCO ijambo yatubwiye ko tugomba kwiyoruganiza ati mu gihe nk'abagore bakure bakeneye kuja mu mirima yabo bagomba kwiyoruganiza bakazatanga umunsi bakazavuga ati umunsi runaka turaje kubagara cyangwa umunsi runaka turaje gushaka ibiryo bakaza babaherekeza icyo cyo bakitwemere ko bagomba kuzakidufasha naho FARDC yatubwiye ati byose muturega ibyo byose mutubwiye turabyemera kandi turabifite atariko natwe turiko turagerageza turatanga raporo zigari bukuru ati kandi turagerageza kugira ngo turebe ko twashobora kubwira abasirikare bagerageza guhindura comportement zabo bombi bafite Ihangane kabisa murakoze cyane